twaganiriye iso yarasize abikubwiye warangiza ugatatira igihango urumva bizakugwa amahoro urwa urumva bizakugwa amahoro ariko amana yuko wumva nabi nyamara abantu bazi kwibeshya no kwishuka umuheto ngumuheto w'umwambi bitazajyana ukuntu namucigatiye ngo ndacigatiye ngo njyanye umuntu none dore inyiturano nyamara abantu bazi kwibeshya no kwishuka umuheto ngumuheto w'umwambi bitazajyana ukuntu namucigatiye ngo ndacigatiye ngo njyanye umuntu none dore inyiturano nakora none ntutsinzwe ko abantu bavuga ntutsinzwe nakubwiraga ngo iki ndabona ari hatari nakubwiraga ngo iki ko bari abantu nabo baticaye ndabona ari danje ariko hari indi nama nisi iyihese inama nize ni ukujya kuzanira uriya mwana uriya mwana nkamwicaza ahangaha akaba ari we ndishisha urabona ko ntamuzanye byaba byankomeranye byagukomerana none se sinabikubwiye nakugiriye inama yuko bari abantu nutabigira imitwe nkugira inama ngo ujye kuzana n'umwana urabanza aravuga ngo nze nzabashobora mfite abantu bazamunkurira none se ubu ngubu ibyo nakugiraga inaho inama byagombaga ngo ntabwo bikureba ngo njye mfite uko nzabigenza ubu urabona ukuntu bigenze ariko ntabwo biriya bikomeye ntabwo genda wowe unzanira umwana ikintu ngiye kugukorera wowe ni ukujya kunzanira uriya mwana umwana nyine uriya mwana n'umuzana nirya wazajya ubona ukuntu wanarya bakagira n'impuhwe bakaguterera n'akantu ukaporofitiramo si ibyo nakubwiraga se ahubwo ngewe ngiye kugenda njye mu cyaro ariko hagiye mama yakanga no kuguha no kumuguha bitewe n'ukuntu wamwitwaye reba nta sabune nta mavuta urabizi ko b'abana batanavukana akunda wa wundi wa mbere kurenza uyu nguyu uri kumva nta sabune nta mavuta nta kenda gusa uri kumva amuguha gute kandi amaze kugera igihe cyo kuzana utuzi ngo uri kumva aramuguha simbizi gusa ndajya kumukuzanira ariko wemera ko wowe nugerayo urampa mu mukecuru tuvugane si byo ngo amumpa kuri telefone tuvugane gusa mama nawe ni umwana mwiza ariko ushaka akantu ubanza namuha kugira ngo umujije wowe ntugire ikibazo wowe ndagutuma ariko wowe ntugire ikibazo icyangombwa ni ukuzanira umwana kuko uriya mwana arakemura n'ibindi reka tuvugishe ntabwo wemeye ko noneho watsinzwe nyine banza ubwire noneho ntubyeme kandi bageraga ngo ntayubwana ubona undusha imyaka myinshi ukagira ngo ntangerega ndatekereza njya mbona icyakugirira inyungu icyo ngewe ari mu mafuti ndabikubwira ati ahantu zeru wayiriye ahantu heza wakoze neza ariko pe namwe nkubwira yuko uri kwibombya bari abantu nta kintu bazakumana bari aho kukurya amafaranga yose reba amafaranga arakurangiranye reba nta mwenda warakushutse ntukisiga amavuta ngo gufate reba imisatsi wagira ngo ntuze ahantu bogera reba agupfiriye ubusa tunanaguramo n'udukweto wambara bodaboda wambara ingutiye ya 200 ariko reba ngewe warindiriye nkicara nkitekane ngo uri kugenda mu byinshi reba amafaranga yawe ararangiye nta n'icyo uhaya n'abana kiribanti wandetse ariko nabikugireho inama wandetse inama wayingiriyemo ariko ibyo byose ngiye kubona birari imfabusa ariko buriya wegenda unzanira umwana yewe nta kindi kintu twakongera kuvugana bariya shano turembye ngiye kugenda gusa nyine ningera mu rugo mama ndamuguha muvugane burya amafaranga bivuze iki
nta makuru we wibitse kundi amafaranga ntacyo bivuze nabo ko batica umva ndibashaka ibicara cyabarorere kwicara ni igihombo cyabo cyangwa ni inyungu za ariko cyane nange ndagiye rwose nane sinicaye imbiri imbiri nabo cyane rwose uri imbiri imbiri utakigera urwara ko kwishimisha ndarira umwana ibindi byo kuvuga ngo nta rwara urwara asa ni rwara uvuga ana mugara yige bazakugirira impuhwe bakagira ute akajya baguterera ku tuntu nyine kwa mwa kubera ko ari umwana wawe ntabwo ndikwifashisha kuri ibo ntabwo ifashishe bwa bwo umva nutabifashishaho bazagusohorana cyakora bazagira impuhwe umwana wabo kuko umwana bakomeje bazirengagiza ataya namara ya nkunga yabo rero ndigushaka shira gapira hasi kuko watsinzwe rero umuyobozi tudatinze mu bigano wa mugane tutaza kumara aho wagiye gutira imfizi akaganira bakayimutwara nagira ngo mbasobanure ku bibazo naregwaga byatumye nzana hano mu cyaro abizi ko ndaregwa n'abantu babiri ndaregwa n'amakuru atankaregwa n'uyu mugore wanjye wahoze ari umugore wanjye Joy yego ariko hagati aho ntabwo twakemura ibibazo biri icyarimwe ndagira ngo wenda mbanze nsobanure ku cyo umugore Joy yahoze ari umugore wanjye ariko ntabwo akiri umugore wanjye kuko twatandukanye mu mategeko byemewe n'amategeko ndetse rwose hashize mbese ni ibintu bimaze igihe kinini kandi hagati aho mu by'ukuri byagenze neza nta manyanga birimo mbese bifite n'abahamya n'urukiko rwabikemeye nta kibazo gihari ariko kiriya cya makuru atacyo kiriya cyo umuntu azajya agikurikirana ubutaha kubera ko ntabwo nakurikirana ibintu bibiri kuko mba mfite igihe gito mba ngomba gusubira mu kazi Kigali mfite ibyo muri Kigali kandi mu rwego rwo kubaha abayobozi nanze kubasuzugura ndavuga ndeka ndeka imirimo nze mbanze nkemura ibibazo biri hano nk'uko mwabimbwiye mu by'ukuri nanjye nicyo nashakaga kumenya hano hari amakimbirane akomeye cyane nibyo birirwamo batongana hasi hejuru mu by'ukuri nagira ngo mbwire ikibazo cyawe n'uyu mugore wawe ubundi giteye gite ikibazo ni umugore wanjye ni ikibazo si ibintu bigiye kwenda urumva uno mugore twaranena ngo turatandukana turakora divorce ngo ngoki ngo dukore iki muyobozi ngira ngo yenda sinakwirirwa njya kure biri ibipapuro nawe wakwireberaho wakwireberaho nawe ugasoma twaratandukanye byemewe n'amategeko binyuze mu mucyo ngira ngo nawe uribona hariho n'abahamya babisinyiye twatandukanye ntabwo akiri umugore wanjye nubwo yigundiriza hano akaza hano ku isambu n'ibyo ari byo kubura uko agira nyine kubera ko yabuze aho yerekera nta kuba ari hano rwose ntabwo ari umugore wanjye ariko noneho narumiwe kuko ngo twagize gute po twatandukaniye hehe iyo divorce yabaye ryari ntamenye abo bagabo baje ryari ariko waba umunyamitwe koko cyangwa ni mama Diana wubirimo ndabona ushobora kuba ari mama Diana uwo munyamujyo uretse gatoya hari ikintu ushaka ko tuvuganaho uyu muyobozi cyangwa byose biragaragara nta izi mpapuro ni izigaragaza ko ari divorce umva muyobo iyo divorce igihe yabereye ntacyo nzi ikibazo cyawe uzahora uri maso uretse aya mahane yanyu azarangirira hehe ndashaka kuvuga umuntu urajyana na makuru ze warangiza ukaza ukajyana nanjye ibyo amakuru atabishyire hirya iyo izo divorce utangiye kuvuga ntayo nasinyiye igihe yabereye ntacyo nzi ubwo nyine aho wabikoreye uzajya nimuvugira hejuru ntabwo ikibazo kizakemuka murumva hano hamaze iminsi hari amakimbirane nabanje no kuguhamagara telefone ntiyacamo ndavuga ngo byanze bikunze bazagume baguhamagare wenda nuza ikibazo kizakemuka none dore biracyari hasi hejuru umutekano ni mukeye bizarangirira hehe uyu mugore ubona twabanye Kigali turinda niwe dutandukana ariko aracyankurikirana atekereza aho yageze hano ku isambu agashaka kugira ngo nibura ngo afate bino bintu byanjye no mirima yanjye n'ayo masambu ngo abitware kandi azi ko twatandukanye none se niwe mwaratandukanye ni ikihe kibazo twatandukanye ariko umuyobozi reka mvuge nawe wavuze umva muyobo iyo divorce hasenye umuntu hano sasenye umuntu umva abo Joy ntayo nasinyeho ngewe ku giti cyanjye ndabona zino mpapuro ari izo hariho amasinya yiwe ya Joy uko yasinye abo bayobozi rero basimuhaye ndabona n'abantu bariho na kashe n'ubwo urabona aho yasinye ni iki cyo ni umunyamitwe ahubwo nimba ari byo mwarimu mpamagare mu byigumanire mu byimenyere ahangaha wenda ni kwa muramukazi wanjye da ntacyo mpavugaho ariko ahandi hose
na hanje na Polo wowe na none ura mwana umva nkubwire umva nkubwire nimba ibyo warumamagariye byimenyere izo mpapuro zawe ngo nibyo byirukiko abo bayobozi n'abavoka babiguhaye nubwo nje join ntabwo byemera se ko natandukanye ntabyo nemera kuko ntabwo nigeze mbisinya ko dutandukanye ntabwo bizi ntabyo nzi izo nama aho yazikoreye azasubira yababwire ko bibeshye kandi byanze moyo bongera ngo urabibona ndagaragaje ukuri kwanyu uriya mugore ni kwateye pe none se nange yaratangiye kwishyira amahugu muraho nkuko mubize nitwa Paul muraho neza nange ruko mubize nitwa Mbatiyane rero itwa tuje kubabwira ko ifilime nkuko benshi bidusabye ngo tujye tuyinyuzaho kabiri twasanze koko icyubahiro nako icyifuzo cy'umufana ari itegeko tujye kujya tuyinyuzaho kabiri mu gitondo na nimugoroba ni ukuvuga ngo abenshi bateye komenti batubwira ati imbere twari harimo duha ibice bibiri none byagenze gute ko ngo duha igice kimwe ubwo natwe twabitekerejeho tubona ko kuko ari byiza ubwo rero gahunda twishyize hano ni ukubabwira ko mutagomba gucikanwa mwese mujye mureba filime yitondeza yijya hano nimugoroba n'umuntu bazi we yirebaga akaba atakireba umushishikarizi watubwira ati baha abantu baragarutse kabiri rwose mu gitondo na nimugoroba izajya ibagera rwose ku masaha neza turabakunda cyane bye ibihe byiza Imana ibane namwe.